Muri iyo minsi Uwiteka azamanura umwuka we ku bantu be abuzuzemo imbaraga z'ijuru, yaba abato n'abakuru bazagira inzozi z'Imana zibereke iby'ijuru basobanukirwe. Icyo gihe rero abantu bazagira babonekerwa, babone iby'amaso atarabona, bahumuke amaso abone ibirenze ibyo tubona uyu munsi. Icyo gihe tugenda dusatira rero nibwo abagabo n'abagore bazahanura kakahava, kuko bazaba bafashijwe na Mwuka Wera. Icyo gihe kirimo kiraza, kiregereje, turagikozaho imitwe y'intoki. Muri icyo gihe rero Imana itwizaza ko abantu bose bazasobanukirwa, baze hamwe bakora ugushaka kw'Imana, ugushaka kw'Imana kuganze mu isi, abantu bave mu buyobe, ibyo barimo byose babireke kuko bazamaze kumenya ukuri. Icyo gihe rero n'iki ngiki ndagukangurira nkubwira ngo ngwire mu ijambo ry'Imana, uryibikeho, usobanukirwe, uve mu buyobe wabeshwe n'amadini imyaka n'imyaka. Nkuko nzakomeza kubibasobanurira mbere Imana abantu bayo urumuri, nkaba mbashimiye. Shalom, shalom, toda raba, tov meyod.